Ndabona wakweduye iminwa rega nkaho ari ibyo kurya unzaniye. Ntacyo, ari umunwa wanjye nkweduye, atari abakobwa b'abandi nterwa ntera amata. Umva yambwa ya nyinara, ahubwo ceceka papa ataza kukumva. Nanjye ndaza kureba ukuntu ataza kubyumva, kandi mushiki wanjye yahakanye ko atari buze kubikora. Ntiwumva uriya muzimu w'umukobwa ra? Simara nkubwira ko papa wawe yabyaye urukobwa rwuzuye amabungo mu mutwe. Ubundi se yakubwiye ngo iki? Ndashaka kuyibyara. Ntimwumva iriya mbwakazi ya nyina arakabyara ikirundo cy'amapera. Ubundi reka nze mwihamagarira. Phone ye ntayiriho, papa nta mishinyiko agira, phone zose yarazidutwaye. None se ubwo yazibatwariye ikira kumere wowe na mushiki wawe mugorana nk'abariya amabyi ya Nyabingi? Icyo wowe na so muhora muva, kandi wowe mu bagenda utenda mushiki wanjye. Rego urayivugisha n'amatama yombi nkaho nayimuteye turi kumwe. Ubwo wayiteranye umuntu, none wayiteye uri kumwe nande? Si wowe wanyoheje ngo nkundane na mushiki wawe paka mukuyemo ubusugi? Ubwo nakomeje ngo mukuremo ubusugi, nigeze nkubwira ngo umutere inda? Ahubwo bibwire. Papa yamenye yambagira ibisiga. Erega n'ubundi azabimenya. Azabimenya, ariko twamaze kuyikura. Erega mushiki wanjye yarariye. Kareka ndayikuzamo inyuma. Bahite bakujyana muri gereza. Kuhakora iki? Kurya ibigori. Si ibyo gusa, baguhe n'ibiheri byo gukura. Kubera iki? Kubera ko wateye inda umukobwa wa minisitiri. Asigwe supaguru wankoneye, urego urabivuga n'amatama yombi ntabare bunjyane ngenda. Cyane ibintunguye ubwo ari bakamubivuze, n'ubundi uri uwase. Gasokoza injwiri za mukaso wa Siribobo. Urumva ukuntu murimo kunsakuriza nk'aho inzu ari mwe mwayubatse? Toka satani baka so wawe kumuna nta mishinyiko. Funga iyo wese nyine, cyangwa uvuga gukuremo ingoto tuze kuyisamura saa sita. Yesu ni umwana, ni nka se. Gasekura umutwe ku isekuru ya so wanjye asekuramo uburozi wa sadundawe. Niko bakase we, ndi kubaza iyo nduru muri kundenza ni iki? Papa, ni akavideo ka mugabo witwa Emi witwikiye mu nzu n'abana twari turi kureba. Ariko papa, uriya mugabo ni imbwa. Utabeshye, twari turi It was kureba. at this moment that Twari he turi knew kureba nyoko. he Karera fucked mu up. myaka yo gasa munyiga we. Abandi bana bari mu mirimo, namwe bwe ngo muri kureba amavideo. Sha, komeza urebe izo video zizakugaburira. Baka wabwiye papa ko watenda mushiki wanjye. Kashuko n'ibinyashi by'ingurube, jya mbwira papa ko nateye. Ye bakura imbwa y'umuhungu. Gende imbwa y'umuhungu, gende imbwa y'umuhungu. Cyane rwose. Tugende njye kubimubwira. Tugende. Harya ubundi umbwiye ngo iki? Bakubwira ngo uri imbwa ya so. Ntacyo, ubwo ndi imbwa ya papa. Se bakubwira ngo ube umugabo, yakubyaye ngo ube imbwa. Ubwo se mbimubwire? Bimubwire nyine, se ubundi ni ukuze. Ndamutse mbwiye papa ko nateye inda, nanjye yahita yintera ak'inyuma nyine. Iyo twari mushiki wanjye tukwihera imitungo. Noneho muri abakire? Turi abakire twebwe, n'imbwa maze ziza kurya ibyo twasigaje. Ubwo mwajya mumpa agaceri, akanyamashikushi. Keretse icyo udashaka, byose birahari. Ubundi reka nkubwire, ibyo nibyo nashakaga. Njye nifuzaga kuzatwara umukobwa wo mu bakire. Ubwo weho nyine. Yeee, uragira ngo rero mbimubwire? Ahubwo bibwire papa wawe, hanyuma tukwihera imitungo. Ngaho komanda. Wakomanze weho, weho wakomanze, genda komanga, hano ni iwacu. Ariko sha, ba bantu. Papa, uzi ko nateye inda umukobwa w'abana? Gatera ibishyimbo ufite umwaku. Uvuze ngo? Ndavuze ngo isabune yashize, nabuze yo mfurisha ya myenda yawe. Wagiye kuri butike ukayifata nk'uko musanzwe muyifata. Aba niyo muntu wa mbere mbonye w'imbwa kuri ino si. Ariko si ubwo wabonaga papa natinye ko kumubwira ngo ndumubwira? Uba wanamubwira, ugera ukomanga. Urashaka ko mubwira ko nateye inda mushiki wawe? Komanga umubwire ko wamuteye na mushiki wawe. Wankomanga. Mbese wakomanga? Normal now. Ubanza utinya. The Bluetooth device is connected successfully. Papa, uzi ko nateye inda umukobwa w'abandi? Nari kubikubwira. Wiki? Wateye umukobwa w'abandi? Icara hano. Icara hano vuba. Bisobanure. Wateye umukobwa w'abandi? Kandi dukodesha iyi nzu tuyishyura angahe? 15. Warangiza ugahita ushyikirana n'abakobwa b'abandi. Ubusinzi turuka kuyishyura ryari? Garukira aho ngaho, urajya he? Ngwino hano. Ndabyumva mpagaze hano. Oya, ngwino hano. Ni mushiki wanjye yateye. Ndavuze ngo vayo hano. Waretse nkabyumva mpagaze hano. Vayo hano. Ngwino. Va imbere vuba. Ntukagenda, sinujya kubona. We, ni gute umuhungu wanjye atari na mushiki wawe uri mukuru gutya umugira inama? Ko nari nabimubwiye. Urabimubwira arangiza arayimutera se? Uramuyoboye. Namahoro. Ariko kago, n'ubu ngubu ngagarutse kwaka amafaranga y'inzu bwa gatatu, inzu niyubakiye. Ahubwo se ntuzaza n'ubwa kane? Kubera iki? Kubera ko ntayo mfite. None inzu yanjye warayibohoje? Wari warayiboshye se? Sha, umva, reka mubwire, reka nigende, ubutanzagaruka nzanye n'irondo. Ariko papa, garuka hano mubwire. Reba ukuntu bageze umubiri wose, bankubitaguje. Ndagukubise? Ni abangaba banziza ngo cya gihungu papa cyateye inda mushiki wanjye. Ikiriya? Kiriya. Hano sha, watenda umwana wanjye. Nijye wabimuteye rwose. Ubu niwo mwangaje. Yarangaye se sabe iwawe? Mana ko, ariko ibintu avuze urabyumvise cyangwa ntabwo uri kubyumva neza? Nabyumvise. None umwana wanjye murimo mumuhora iki? Nari ndimo kubahana nk'abana. Geze n'umwenda uzambara muri gereza. Ngaruka gukora iki ubwo? Mujyane, papa.